Amashwingi. Umuntu w'umugabo ungana gutya ugicira inkonda kwezi. Ibi ni ibyo ureba, mana. Ahubwo se ko iyo atagira papa we, mama we aba yaramujugunye? Ntawamenya, man, wasanga izi ari gakondo z'iwabo, kandi wasanga n'ibyana azabyara bizaza bicira inkonda. Undebere ubu nk'iki cyazaga kugira gute ubundi mu bandi bari? Ni Abanyarwanda, mwagiye mureka ko umubiri ubyara udahatse. Ubu se ameze kuno we yiyanga? Ubuse arinda nsamira nk'ikiradiyo cyabuze amabuye, hariwe ko kigize imyaka 25 kikinyara ku buriri. Si ubwo ninde ushatse kuvuga we kweri? Ah, witubeshya, wavuze ko ari ibimwara ahubwo by'uko unyara ku buriri. Ahubwo ziduhe neza, nyara ku buriri, mana. Ubu ngubu nizo nyoka arimo aritotomba ngo icyumba cyose wakigize nkari, umudugudu wose warawunyukije kubera aho. Abantu ubu ngubu nciye iwanyu bari kwanika ibyaye, ari uko hari umwana muto mufite. Ahubwo tubwise ukuri, turamaniga, ntabwo twaguteza abantu. Mwana, no mujama mujye mumuva. Njyewe ubwanjye iwabo kugira ngo angane gutyo, iwabo nabagira inama yo kumugura ikinini cy'ingurube, urumva ubundi ntiyari kuva ku iyogi. Nirizanye ingurube yose, man. Ariko nanjye nagatangaye, iminwa afite ahantu iva niniriza koko. Sha, nanjye ntabwo nabikekaga. Urabona se ntarabagiriye inama nzima? Yakoze ibaba ku munwa, ku mubiri, ahantu hose. Reba ahantu ikinini cyaciye uburyo hangana, man. Ubu ngubu nkawe igihe wahereye unsakuriza ufite taye nk'irimo kubera iki? Ah, ariko man, ntabwo ugiye kuzanamo iby'isebyanya. Rata, nanjye mbivuga nkabona umusatsi waracuramye nkayoberwa impamvu, kumbi none. Ah, ariko byo, man, umusatsi wawe uranakebana, siko nkata. Rero igihe wahereye umuntu ubona agasura gakubara ntatunzwe nawe yabwabwiye ku gihe cy'izuba ni ukubera iki? Ubuse man, ko wababaye byagenze gute? Man, tujye tubyihorera, man. Yewe, ubu ngubu naraye amajoro, umukobwa yaranteye indobo nemera shumi. Ntabwo ubizi, ubushize namurwaniye na Bruce Melody, ubu ndimo ndahangana na Rocky. Rocky niwe watakayemo, man. Kandi Rocky mwihorera, ariko ntabwo azamunjyana, nzahangana nawe mpaka. Wiyobeye uburaya bwawe se ntibiba bizi kukwanga. Ese man, uwo mukobwa ukunda ninde? Uwo mukobwa se, man, umukobwa afite imbavu nziza, noneho utubuno twe, mana we! Umukobwa mwita Debora. Debora nkunda? Debora wahanzonze? Debora wanjye. Aho twahita duhangana. Muri uru Rwanda rwa Kagame haracyarimo abantu imbesire zirwana n'inka ntizikirwana. Ariko nze mbereke mbakoze ibi. Man, ushaka kwereka ukuntu bazizimya n'imijinya ingana kuriya? Ariko ubundi uranze ishumi ryanjye, iyo wanyibagiwe n'iwanyu niba kunyibutsa, ubundi uzi karate nize. Aha niba warazize wajya ukiyahura. Noneho reka mbanze nkwereke igikorwa nyacyo, nkwereke izo nize za gutya. Undi wo kugira dupfa ubusa bw'umukobwa, tubanze dukosora iriya mbesire. None se umusa tumukubitisha ibirimo se cyangwa se ibirimo na nimero? Reka tumuhuhiremo, ahubwo tumukubite ibiri na bogezi. Uratinya se? Wapi wa, nari ngiye muri position nagira ngo ndebe uburyo ndi bubajugunye.